Urifuza kujibona video nkizi, kanda handitse subscribe. Ujibu wambiri kuleba video nkizi, zibyama maruta sanga handi. Aha. Njirango rero na nuhungubu kwa wanza tukwanjira, tukarika Higet, ndetse na Simeo, sinzi akariri mbono na mjie kujira mkachishiriza hawa, dukulikie ndetse na atwe, mkakora mkanzo gato ya. Sinzi na amuri redi. Yes, redi tukwachisha hawa akumunye Rwanda kazino. Okay. Priscilla Gashasha. Aha, na ikibazo. Kitwa gute? Biremye. Biremye. Aha, reka tubanze twumve kabisa. Bamwe batubwiye ko Ngomedi na The Ben bararirimba bakarira. Ariko hano hari abana kabisa baririmba nawe, emosiyo zikaza bitewe n'amajwi bafite, bitewe n'uburyo baririmba, babari mu njyana neza ukagira ngo niho bahimbyizwa ndirimba. Ese nta kandi karirimo mu madushyiriraho byibuze akandi karirimba kamwe tugakomeza n'ibibazo. Kagashyira rwose nta kibazo. Niko bimeze byo bagomba kuturirimbira indirimbo. Bagataramira abantu badukurikiye neza ubundi ibintu bikagenda neza cyane cyane ko ubuhanga mu bijyanye no gucuranga na Munyabizi kuririmba ni sawa. Nago aririmba nka Eugene mbwira ngo andirimbe aho gato ari indirimbo ari kwumva ngo reka reka ngo ndaza kuririmba umwaka ugashira aka ambeshya. Gaburiya ubundi
ubundi buri muntu ni impano ye niba abantu bafite yo gucuranga no kuri kora kava y'indirimbo ngiye gufite yo kuza muri The Person urambwira ngo abantu twagira impano zimwe se ha yes hanyuma rero bari ready yo kuduha kandi karirimbo kuko baraducurangira kugeza ubwo namwe munyuzwe kabisa mukagenda mwumva ko bashoboye mwumva ubuhanga bwabo buri ngira ngo ni nako kazi kabo ngira ngo namwe murazi kutubwira uko mwa bafite akazi ko kuriza abana abantu bose mediyarizaga naba ngaba rero bafite gahunda yo kujya murira ha hanyuma baje no kubwira aho umunsi ushobora gukura ibyo bagiye bakora indirimbo bagiye bakavaringa bacuranga uretse n'izi ngizi kandi turi ku recording hano muri The Person nazo mushobora kuzongera mukareba igihe icyo ari cyo cyose mushakiye kuri ya page yacu ya YouTube hanyuma twagiye n'akandi karirimbo no murabona ko muri The Person twato bafite dushya twinshi dutandukanye abana se mwari mubazi igete na Simeo iyo ndirimbo mwaririmbye ni iyuhe muhanzi ni Filemoni yo mugabo yitwa umwamugukunda umwamugukunda aba bantu urabonoteje birarenze ntumiwe kabisa gusa ni ibintu byiza cyane
Ni ibintu kubikora bisaba ubuhanga kandi biragaragara ko ufite. Urifuza kugibona video nkizi? Kanda handitse subscribe. Ujye uba wa mbere kureba video nkizi z'ibyamamaro utasanga handi.